Icyo nakugiraho inama, fata igitiyo, ufate inyundo, ushake amafaranga wibesheho. Akazi rero karamvuna man, kandi karangora njyewe. Amafaranga bakuru bawe bayajyanye. Wenda njyewe nihera, nta kibazo, hari amazi wanywa. Nanjye mpamaze, ariko chéri, ni amata y'ikivuguto. Okay, reka mbarebere. Ndumva bigenda biza gahoro. Ariko se papa, bimeze bite? Wabaga se gutwe twarakubuze? Ahantu nabaga mba nagiye gushakisha ahantu kureba bangurira agacupa. Hano ubuzima bwarahindutse, ibintu bimeze nabi. Nyoko abahe ko muhinga wenyine? Reka daba, yagiye nk'ubu yagiye gushakisha iyo mu gishanga nyine. Ariko nimutambana ntabwo muzahinga sha, nta nubwo muzitunga sha. Ubu niko mumaze kuba abakuru n'abatunze, nkifite imbaraga kandi nta mbaraga mfite, mwitunze gute? Dore muri murahari muhinge. Birumvikana, ariko musaza, ni njye njyenyine papa. Uhinga wenyine ute kandi ufite aho muvukana? Aya byose ariko niwe wabiteye papa. Nyoko Niwe se wabiteye. yabajyanye? Niwe wabiteye kubera ko Ariko mbitera gute sha? Ubu ngubu ubuzima bwose n'igihe uba usigaye ubukontorora njyenyine. Urabizi mama akunda kugira ibintu by'ibirwara bimwe na bimwe, ugasanga yarwaye uyu munsi, ejo yakize, mbese bikaba ikibazo, bikaba ngombwa rero ko ari njye mba responsable w'urugo. Ubwo nzazabigenza gute koko? Sha, ubundi nawe ube responsable, ntumaze gukura sha, ntumaze kuba umugabo. Ubu nijye Ejo bundi nubaka urwawe sha, nyoko arakurera nabi sha. Oya. Nyoko akurera Ubu nabi. nijye usigaye uhinga njyenyine. Asigaye akunteza sha. Asigaye Ngo ntunze aba ari urugo. jyewe uhanga amasha. Igihe nabarereye, igihe ntabwo nakoze, namwe nimukoresha. Ni hatari Uhamagare kabisa. na Ubu nyoko, ni ubuzima nyoko. bukakaye, ni ubuzima bukakaye. Nyoko sha, ariko sha mushiki wawe bitebye ko bite sha? Ni byiza papa. Uko mbona musaza wawe arimo avunika wenyine, bimeze bite? Ngenze mpinge hano, nagiye i Kigali, ari byo ndi guhunga, ngewe ngaruke mpinga aha ngaha? Reka reka, sinabivamo. Umusaza wawe avunike uri aho ngaho, ubwo se wowe urumva uzimarira iki sha? Ukwirirwa ugenda gusa, muba mwaragiye muba mukora iki? Mbwirira rwose. Njyewe njye navuye aha ngaha mpinze ibyo guhinga byanyu, ngo ngewe ngaruke mpinge? Reka reka. Yumvire sha. Yumvire sha. Ceceka. Noneho ubonye uyu nguyu wenyine, ba bashiki banjye bandi bose baragiye, nsigaye mbabona muri izo santere zitandukanye. Urabona iyo manutse hepfo gatoya hari agasantere gashyushye, ndababura neza neza. Ubu ngubu bose baragiye, n'uyu wari usigaye wenyine, ariko nawe ntiyaza ngo anamfashe guhinga. Oya, ntabwo nabishobora, ajya ahinga twebwe. Ubu ngubu ndigende, ntabwo njye nanabivamo. Watinze. Natinzeyo, nagezeyo wanzana ibintu byo kunstressa, yuko nyine ndaje. Uzi ko naguhamagaye telefone yawe ikananira? Yari yanzima, nta nari mfite. Umva na urabona isaha aho zigeze, urabona kiriya gitipe kiri hariya, icyo nshaka ni uko atagucika. Ntagire ahantu ajya. Umva, asohoka hariya uhita undi urwara. Ndahita umpamagare. nkuhamagara, ndahita nkuhamagara. Ngiye gucomeka telefone nari nyafite, nyiri nyicomeka, ndahita nkuhamagara. Wowe umpamagare, sinshaka ko ava hariya, turumvikana? Sawa. Umva bro, we byuka, byuka, abantu utahe, we byuka. Imigambi sister ufitiye urayizi wowe. Byuka, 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 nkwereke. Tugende hanze, ubanze ufate n'akayaga. None ubyuka ugende, urumva? Ibyo nkorera urabizi, ibyo nkorera urabizi. Urimo urigira ikigoryi. Haguruka, haguruka, tugende, tugende, tugende. Turavugana tugeze hanze. Uhaguruka, turavugana tugeze hanze. Abana, tugende, tugende hanze, ubanze ufate akayaga. Tugende. Uzi ni mwana, reka mbabwire. Akazi mwakabonye gute? Bana, akazi k'umunsi kare njya nkurya nakwambiye. Yego, umwotsi. Wawubonye? Ntabwo biba byoroshye kumenya reka. Akazi. Amaze kubimenya, Inama wabibonye. twamugiriye zose yarazifashe. Ubundi yigiraga umunebwe, yigira ukuntu yanga gukora. Ya, hariya ntabwo mubizi ngiye mwana. Siko mbaravuye no mu rugo mpinze mani, nkaza no gukora mu kirombe yaho. Gamana, aka kazi niko kabundi bari bara. Ibi warayobye. Inama zacu twakugira ubu nibwo ziri kukugeraho. Ko umaze kumenyera akazi. Umaze ukamenya cyane rwose. Aha nakara nawe namubonye yatangiye kugerageza. Ese ko nyine ko twamushiriyemo imiyaga, ubuse yakoze iki? Akose wa mugani aracyameze Kaba nk'uko ari yaje akazi ameze. n'ukuri. Ahubwo muze twigendere, dore umuntu igihe aba yanakorera. Sha mani, wamenye akazi tu. Reka nze, turaza gukomeza tuvugane, sibyo? Uyu si wa muntu twigeze waje ngo bamusengere mu rugo, ngo bari kumusengera, ngo baje bamusengera. Bite se bana, bite? Ni byiza. Muri bande se ko ntabamenye? Turi abana ba pasiteri. Yego, none? Ahubwo wowe dusubize, uwo muntu muri kuvugana ni nde? Ndi kuvugana n'umukunzi. Umukunzi wuhe? Turabizi ko gutereta tantine wacu. Tantine wanyu ninde? Ni Tasha. Tasha se ninde wavuga ko dukundana? Murakundana? N'amafoto yanyu twayabonye kuri filime. None se tubizi ko Ayo makuru rero mugomba kuyampa neza. Yababwiye ngo Urabanza utugurire bombo. Bagurire ehe. Kugira ngo tuyagure, abanza utugurire bo. Ndabagurira na fanta, ubundi mumpa ayo makuru, muze genda. Nyine ubu ngubu byagenze noneho nyine ngira ngo umunsi mba nyine naramubuze nyine. Ubwo uyu munsi njya ku kazi ke, bakambona ntabwo ahari. Mbese gute wowe wamubuze? Yaburiye? Umva, sinzi ukuntu nabibwiye, ariko ndabuze n'ubu ngubu ni basi twazanye ikiyo kuri polisi, ntabwo badusubiza. Granse, wakoze kwihangana ukantegereza. Reka, nari nkiri kwa muganga. Watinze, ahubwo mbwira we, umeze bite? Ngiye ibisubizo muganga yampaye, ibisubizo nabonye nanjye ubwanjye byanteye gucanganyukirwa, nakomeze byanyobeye. None se ko muganga njya kumva ngo arambwiye ngo nta nda mfite? Ngwiki ngwikisha ngo nta nda ufite? Mufite akapanashi gakonje? Ndashaka tonike ikonje. Ariko akanakumira shanse, uravuga ngo nta nda ufite ukanabyemera? Uzi ko ubwiye ibyo bambwira wagira ngo ngire. Ariko uzi ko uri igitangaza! Inda ngewe ubwanjye niboneye n'amaso yanjye, inda itari na ntoya, igeze nko mu mezi, numva nubwo ntabyaye. Ariko ntabwo wandusha ibintu nk'ibyo ngibyo. Arambwira ngo inda ngo ntayirimo ngo iki, kandi wizera abaganga ute? Ntushaka guhinyuza muganga wowe. Ibyo bintu bibaho, abaganga baribeshye cyane. Hari igihe muganga ugenda utindebera igitsina cy'umwana nzabyara, akagira atya tuzabyara umuhungu, ejo ukabyara umukobwa. Nawe rero utisiyamwite niyo nda yawe ingana ityo, ubwo urareba cyangwa ntabwo ureba? Iyo nda ingana ityo nta mwana urimo. Hari umuntu wamuzanye se ukora basi muri parikingi yakugereye? Simbizi. Ahubwo se uriya muntu ndi kubona yaninde ko nyine ka gasekreteri ke? Umva kanze nkwereke ukuntu ushaka kuri hano. Sinagira. Inywere mbese byose si ibijya mu nda. Mfite n'icyaka. Ndi kubona kumubona uriya si umusekreteri wawe tuko we uri kumubona? Uzi ko ariwe koko? Nyamara niwe. Bamubwire ntabwo we urabona igihe ubundi ibi ni ibiki kuva ngo tuko yarabuze baramushimuse. Kandi wasanga afite ahantu makuru tuko yabasha. Tubanze tumurebe se tumuvugishe ahubwo twatinze bariya bafitanye amabanga we. Sekreteri se ni iki? Gira vuba tugende. Ibi turabisanga hano. Kazi kubika abagabo bandi gusa mu nzu. Ubu ngubu wowe ngo ntabwo guhagije. Akoze ufite inyungu zo guhishura. Nambara y'abagore njye ntabwo nayishobora. Genda nyine ubundi tubyikemurire. Ariko si sheri nawe uragiye ntayangaha. Ntabwo nayishobora sheri. Umva nyuma y'utugobo watwaye nuriya nawe wasanga ari uw'abandi. Ariko ubundi utugobo bavugishije mubona uriya muhungu nkamwe yabemera. Yakwemera ni wowe yakwemera sera, wowe sekreteri ni wowe yakwemera. Niyo mpamvu ubundi sekreteri ibyo nyine birahagije. Nyine hari kuko atabagize ba sekreteri. Kumva yuko uri sekreteri nuko ufite agaciro karenze ubusekreteri. Niho uhereye uri munsi ntazagutera inda se yarenze aza kunshaka w'icyoro. Ubundi umuhungu uzi ubwenge atera inda. Atera inda niyo mpamvu nyine hamwe wigendane. Nguki ahubwo ntabwo.